gutandukana kw'abashakanye bari mu itorero rya Kristo. Ese ni ryari umuntu uri mu itorero rya Kristo akwiye gutandukana n'uwo yashakanye nawe? Naho tugiye kuganirira, ndarikira abantu badukurikiye iki kiganiro rwose bagitega amatwi tutangiye, dusatire no ku musozo. Imana iguhe umugisha. Ibintu bihinduranya ukundi kundi ngo byo byihe ububasha, nuko Imana yabikoze uruhuru umwe rukamera amabara atandukanye. Mbivugiye rero icyo kintu gikomeye cyane. Kiremwa munano kigeze ubu. Imana yaremye basigaye babihindura. Nubwo babihindura. Nubona inkoko ya koroyiro. Uzayibona irimo kugendagenda. Rimwe ari mugenda binanira. Ubundi ntizi kumenya ko umuntu ari umuntu cyangwa ikintu ari ikintu. Icyo yona kiragihitana. Amaya yapfuka vuba. Usanga ari ikintu kimeze nk'ikituzuye. Biriya babyita ibyiganano cyangwa se ibipirate. N'ibikoperano. Imana ukorerwa kandi mu bantu. Yego. Cyangwa se hari abantu babahagarariye ubwami bw'Imana hano mu ijuru, hano mu isi. Yego. Cyangwa se ba ambasaderi b'ijuru. Aho ngaho niho dusangamo abashumba bakora umurimo wo kuragirira iki? Imana. Imana. Abo ngabo rero kubera yuko babikora mu izina ry'Uwiteka Imana. Abo ngabo nibo bitwa abahesha b'umugisha. Wa musore na wa mukobwa baraza bakabyereka itorero. Hanyuma itorero rikabasengera, rikabarambikaho ibiganza, bagahamagara isumba ko bashyingiranywe. Niba koko byemewe, Yesu we abivugaho iki? Kuko Yesu niwe sezerano rikuru. Niwe ukomeza iki? Isezerano. Niwe ufata Adamu akamusinziriza, akamukuramo inyama ntapfe, byarangiza akamukuramo umugore, akamuha umutwe n'ibice byose, akamuzana abaye umugore, akamushyira Adamu, hanyuma Adamu Yesu akongera akavuga ati ngo kanguka kuri bwa butware bwa Yesu. Nukuri wagukuramo inyama hano hantu hagahinduka icyobo, hano wenda nko mu rubavu hagahinduka nk'ikinogo. Uretse kugukira muri koma, wenda abaganga bakazareba ikindi kintu bakora nabwo byaba atari ibya yamana ibirema, bukazacya bakujyana urusororo. Ubundi ntabwo byapfa kwemera. Ariko Yesu afite ubutware bwo gukora icyo ngicyo. Niyo mpamvu tugiye kureba noneho Yesu we abivugaho iki, ko tubonye ko umuryango uhari mufite ububasha bwo kubasomera ijambo ibyanditswe. Mumenye ko mudafite ububasha bwo gutandukanya ibintu mwitwa mwarafatanyije. Yego. Ibi byonyine ni ibya Kristo wenyine yaravuze ngo niyo mpamvu dusezerana isezerano rivuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo ageze gute ahagarutse. Ubwo rero abapagano mu rusengero, abajyanira ku madivorce, abajyanira mu kutubaha Imana ngo baratandukanye bafite abandi bagore hirya no hino, mugaruke musubireho umupira warengeye, musanga Imana ibakureho uwo muvumo muri abana murimo murajya mu isi yo kurimbuka. Impamvu nakubwiye ngo tuzakora parti ya kabiri. Yego. Nabo uvuze. Reka ngusuhuze neza tuti muvandimwe, wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Nitwa Prince Robert, umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Reka nizere ko aho muherereye hose mumeze neza. Bari mu Rwanda, abari hanze yarwo, umwuka w'Imana nakomeza abe ku buzima bwanyu ndetse n'abanyu n'ibyanyu, abarindishe ibambe rye ryera. Nsuhuje umuntu wese uhamanya n'umutima we ko ari mu ishyanga ryera, ko ari mu bantu Imana yarose. Tuba turi hano kugira ngo dukore ibiganiro byacu mu rwego rwo kubaka ubwami bw'Imana. Tunahamagarira abantu benshi ngo baze kuri Kristo, tubamushyikirize nk'uko umurimo wacu uri. Kuri kamera nongeye kugirirwa umugisha n'Imana kwakira mutumishi Sezibera. Muraho neza. Muraho neza mwendata Robert. Yesu ashimwe. Nahimbazwe umwami wacu. Iminsi myinshi disi inshuti yanjye. Amena kuri twese. Twaraburanye. Ako wari uri amahoro. Ndamahoro ndashima Gitare. Imana ishimwe. Yego. Mu ntwaro zose z'Imana ndabona uyu munsi w'abatuye yitwa ijambo ry'Imana. Ubwo izindi wenda ufite ukuntu uzambariyemo imbere cyangwa se umuntu w'imbere. Ndifuza ko tuganira ariko manzi dushyira imbere y'Imana. Byaba byiza ariko wibwiye n'abantu badukurikiye neza birambuye, kugira ngo abantu bamenye tugiye kuganira nande. Ni byiza ko abantu bagendana baziranye. Yesu nashimwe mwene data. Nitwa Jewe Sezibera Jean Claude. Yego. Ndi umugabo, mfite umugore, mfite n'abana, Imana angiriye neza. Mba mu itorero rya Kristo. Yego. Hari ikindi nshaka kumbaza. Nsetse cyane. Mu itorero rya Kristo. Nta dini ubarizwamo? Idini ntabwo ari ngombwa. Ntabwo ari ngombwa. Uyu ni umwe maze iminsi numva uvuga ko idini ari ikintu ngo kimeze nka gari ya moshi. Kijyana abantu. Ngomba ikintu narakumvisha ukivuga. Kabisa. Bibajyanye no kurimbuka aho kutagira ngo wenda ntaho ngaho. Reka dusenge Imana. Reka dusenge. Reka dusenge Imana hanyuma twikomereze ibya Kristo. Amen. Turagushimiye Uwiteka Imana isumba ibintu byose. Haleluya. Uba hejuru y'ibyaremwe byose. Niwe ufite imyuka y'ibyaremwe mu kuboko kwawe. Iyo uvuze ngo ikintu kibeho kibaho,
iyo uvuze ngo ni gipfe kirapfa uba hejuru y'ijuru n'andi majuru yose uba hejuru y'ikirere uba hejuru y'isi uba hejuru y'inyanja uba hejuru y'ibintu byose mwami kuko byose biriho ku bw'ubutware bwawe icyubahiro ni cyawe urakoze kuko ubigenje neza muri uyu mwanya mwiza wo kongera kuboneka ku ishyanga ryera TV kugira ngo twongere tuganire n'abantu b'Imana yaba ari abitorero yaba ari n'abantu basanzwe baraho ariko abo bose ni abantu b'Imana icyifuzo gikuru kandi mwami icyo ushaka nuko abantu bakizwa bakava mu byaha nuko abantu basinduka bakava mu businzi bw'ibyaha bakamenya Kristo wabambwe akatuzukira kugira ngo natwe tuzabone ubugingo bw'iteka amen ndabizi neza ko hariho ubugingo ariko kandi hariho no kurimbuka reka rero uyu mwanya mwiza tujye kuganira ndetse kubwo iki kiganiro duhamagaye Imana kugira ngo yongere igeze ku mpera y'isi ubutumwa bwiza kuko yavuze yuko buzagera ku mpera y'isi hanyuma umuntu wese uzabasha kubwumva yaba ari umunyarwanda no hanze yarwo kugeza ku mpera y'isi abantu bazakizweho mu byaha bamenye ku Imana ari itegeka ibintu byose kandi bamenye ko hirya y'ubuzima hariyo n'ubundi buzima amahitamo y'umuntu ari azamuyoboraho yerekeza yaba ari mu bwami cyangwa ndetse kurimbuka umubi satani turamuheje mu izina rya Yesu imbaraga z'ibitavuga Imana byose nizikeceke imbaraga z'Imana yo mu ijuru ziba ari zo zihagarana natwe kandi Yesu iri jambo riherekeze cyane kugira ngo amatwi ntabara y'umubiri gusa yo kuryumva ahubwo rishyira imitima y'abantu kugira ngo abantu bakizwe bamenye ukuri bave mu byaha urakoze reka umwuka wera w'Imana yobore rero natwe tubikoresho by'Imana mu byose mu izina rya Yesu Amen. Dutangira wagize uti ni mu itorero rya Kristo hanyuma uyu munsi tugiye kuganira kuri topic ivuga ngo gutandukana kw'abashakanye bari mu itorero rya Kristo ese ni ryari umuntu uri mu itorero rya Kristo akwiye gutandukana n'uwo yashakanye nawe naho tugiye kuganirira ndarikira abantu badukurikiye iki kiganiro rwose bagitega amatwi tutangiye dusatire no ku musozo Imana iguhe umugisha ibintu byose twamenye ko twahawe ijambo yego ijambo ni Kristo ijambo ni rwo rufatiro yego ijambo ni ryubatsweho intumwa n'abahanuzi niryo natwe twubakwaho yego kandi ngo muri Kristo twese turubakanwa nk'amabuye mazima hanyuma tukankamabuye mazima kandi tukaba inzu imwe Kristo akaba umutwe w'iyo nzu yego reka rero twifashishe ibyanditswe byerundi turebe inkomoko y'ibiza kubyara divorce cyangwa se ubundi divorce ziba kuri inde se ubundi bakumatungo iba ku bantu ubundi iba kuki mu magambo make divorce ubundi bakubana yego kandi abantu b'Imana reka rero turebe itangiriro ibice bibiri duhere ku murongo wa 18 yego twumve inkomoko ubundi y'umuryango kuko kugira ngo haboneke za divorce nuko haba habanje kubaho umuryango cyangwa se umugore n'umugabo yego hanyuma kubana kwabo kwazabananira ubundi bakazafata umwanzuro ngo wa divorce turaza kureba rero niba divorce yemewe ese ni kuri bande yego cyangwa se ahitemewe ni hehe nibitanemewe hanyuma abantu b'Imana aho kugira ngo bazazinduke bazarimuke bazize ubujiji ahubwo bajye bamenya ukuri kandi twamenye kuko ariko kuzagira gute kuzatubatura yego niba koko bemerewe divorce cyangwa se batayemerewe reka dusome rero twumve iki ijambo ry'Imana rivuga itangiriro kabiri murongo wa 18 hari umutwe uvuga ngo Imana irema Eva kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose igifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu mwishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka yego kukanura kumva ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka yego Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukura muri rubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati inde uwo muntu ni wavuze aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye yego azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina
akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe umwe nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina hanyuma akabana n'umugore we akaramata byangiza bakaba umubiri umwe umwe turi mwitangira ariko kandi umuntu wumva kandi uyobowe n'umwuka w'Imana kandi ntekereza ko abantu badukurikiye bafite amatwi barumva yego uko byagenda kose muri aya magambo hari ikintu cyumvikanye cy'ukuri yego ari nacyo pfundo cyangwa se izingiro ryo tujye kuganira kugira ngo abantu b'Imana batazazira ubujeje bakarimbuka ni nako bibiri ivanga ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya yego hanyuma Imana isumba ibintu byose yahereye ku wa mbere irema igeze ku munsi wa gatandatu imaze kurema ibintu byose nta kintu na kimwe gisigaye biba ngombwa yuko ifata umwanzuro wo kurema umuntu ariko umuntu we iramwitondera ubwo yafataga ibindi biremwa byose ikagitegeka ngo habeho iki kikabaho igeze ku muntu ntago ariko byagenze yego Imana ubwayo yatobye icyondo irangije kibumbamo umugabo cyangwa se umuntu irangije ngimuhumekeramo umwuka wayo umuntu ahinduka ubugingo buzima Imana ishimwe amen amen hanyuma Imana yitegereje iza kuza gusanga uyu muntu adakwire kuba wenyine ngwibona ko burya hari umufasha umukwiriye ikwiye kumuremera yego ifata wa muntu iramusinziriza imaze kumusinziriza hanyuma ifata mu rubavu rwe ikuramo inyama iyo nyama irayifata iragenda ibumbamo undi muntu ariko atari nk'aba undi wa mbere ibumbamo umugore yego ngwirangije iraza imuzanira wa mugabo cyangwa se Adamu Imana izana wa mugore imuzanira Adamu yego Imana imukanguye Adamu arebye abona umugore ni mwiza ngo arishima cyane yanezerwa warubize ikintu gikomeye roba yego warubize ko uyu mugore Imana yamuremye Adamu adahari asinziriye yarasinziriye ariko buriya nituza kwimbika ikiganiro abantu badukurikiye batagira ngo ni Adamu wenyine buriya natwe bano bashiki bacu abaho gusinzira none se hari ubwo muvukana kuvuga uti navutse mubona wapi ubona gusa wamuzanye ukavuga uti bo Imana imbaye umufasha ugize gute unkwiriye yego aho yavukiye nuko bamubyaye nuko yakuze ibintu ntunabizi we ntago bikureba mwibanga ariko meye n'igihe abayirwa hitana nawe utabizi ko ariwe usinzira aho ngo harimo ibanga ry'Imana iragufata kuvuvutse uri umuhungu ikagusinziriza yego imyaka y'ubusore bwawe umuso wo gukanura ikakuzanira Eva ikamukwereka iti ngaho rewa wakanuga itubona Eva nuko rera Adamu yarasinziriye hanyuma Imana imukanguye arebye ahita abona iruhande rwe hari iki hari umuntu witwa Eva Adamu rero aravuga ati ya ibintu ni byiza pe ngo Adamu ahita yishima yiterera hejuru aravuga ati ngo Adamu ariko arako kanya Imana ikimara kumurema hari n'ibindi bintu ngo yaremye by'ibisimba noneho ngira avuga iti ntacyo kubera ko uyu muntu azaba shefu wabyo reka noneho mbizane numva ukuntu abyita amazina ubu icyo yisimbwa cyabaye iki cyabaye imbwa icyo yisi nka cyabaye indi na bugingo n'ubu ipusi kugeza ubwo yisi zakurwaho n'ijuru rigakurwaho nk'uko ijambo ritubwira iryo zina rizaguma riryo ntabwo imbwa izigera ihinduka inka oya ntibyakunda ubwo byarafashe kubera ko batubanjirije bagiye n'abazaza ura ntureba hari ikintu gikomeye utazi yego ujye ubona inka ukabona ukuntu ibifite ibara ahantu hamwe hakaba hasa umweru ahandi hakaba ari umukara ahandi akaba ari igaju uzi uko yubaza iriya nka hari ahari hari umukara udasanga imbere ari umukara aho ari umweru uzi ko udasanga hari umweru bivahese nyine abantu ubundi abantu bagakwiye kujya bibaza uko ni ko Imana yabitegetse muri rwa ruhu ishyiraho agace kazajya kameramo ubwo yabwo umukara ifata kandi gakira avuga ngo hano hazajya hari urwirungu ahandi ravuga ngo hazaba hari igitare nuko Imana yabitegetse nta n'umuntu ufite ubushobozi bwo kubihindura nta n'ubwo bizigera byihinduranya ukundi kundi ngo byo byihe ububasha nuko Imana yabikoze uruhu rumwe rukameraho amabara atandukanye mbivugiye rero icyo kintu gikomeye cyane ngiremwa mu ntanu kigeze ubu Imana yaremye basigaye babihindura nubwo babihindura nubona inkoko ya koroyiro uzayibona irimo kugendagenda rimwe arimo igenda binanira ubundi ntizi kumenya ko umuntu ari umuntu cyangwa ikintu ari ikintu icyo yona kiragihitana amaya yapfuka vuba usanga ari ikintu kimeze nk'ikituzuye biriya babyita ibyiganano cyangwa se ibipirate
n'ibikoperano niyo mpamvu usanga umuntu wese ugiye kugura akanyama k'inkoko avuga ati inyarwanda iyo umwimerere reka twikomereze yego ibyo rero nikikubwira ububasha n'imbaraga z'iki z'Imana uko rero Adamu yahawe umwuka wo kwita bira bintu nk'uko Imana yabishakaga niko bizaguma niba ari ikizukira ubwo ni inzukira niba ari intozi ubwo ni intozi ubwo niryo zina ryakomotse kuri Adamu aba yesu umugore hanyuma rero arakomeza aravuga ati ariko nubwo ndi kwita amazina ati rakajisha aravuga ati uyu nguyu we rero uyu ndabona ari umugore kubera ko kuwe muki umugabo yabwiwe n'iki hari akantu kabi mubwiye wibuke yuko Imana imaze kumubumba ngo yamuhumekeye mu mwuka w'iki wayo ahinduka ubugingo buzima burya mu yandi magambo Adamu yari inzu y'iki y'Imana kuko uriya mwuka wari uri muri Adamu atarakora icyaha yari Imana igendera muri nde ni nawo abizera b'uyu munsi bakeneye abamaze kuba bo mu itorero baba bafite icyane abitorero babandi bari mu cya gitabo cy'ubugingo yes. uriya mwuka Adamu yari afite atarakora icyaha uriya niwo mwuka ubundi baba bafite kuko Adamu uriya tubanjirije kuba inzu y'umwuka wera yabaye tubanjirije kuba ubuturo bw'Imana oya na Yesu aje bundaza kuwuduha mvukuntu havuzwe yeah. haravuze ngo nk'uko Adamu yakoze ikosa akanduza abari mu isi bose akabakoza icyaha n'urupfu niko na Kristo nawe yaje arabikosora atwokoza ubugingo kubazamwemera n'abamwizera bose kandi yabikoreye abantu bose bise nawe yatoranije ariko yaravuze ngo yaje mube ntibamwemera ntibanamumenye nta umuntu wese yigeze aheza ku bugingo buhoraho ahubwo banze kumwemera umucyo wavire mu mwijima ariko umwijima ntiwagera gute ntiwabimenye gusa na ndi gusenga navuze ikintu gikomeye yego hariho ubugingo hariho niki no kurimbuka kuko urupfu rwo turarufite kwarwakorwe na Adamu na twabishaka tutabishaka iryo ni nasomye ijambo rirambwira ngo nabatakoze icyaha rwarabajyanaga n'ubu ngubu Yesu waje ahise abifata neza atarugira irembo ry'abizera aravuga ati uru rwo nago narukoreho n'iyo rugenye iri arembo rero turinyuramo tujya mu bwami abandi bakanyuramo bajya kurimbuka ubundi bwami ubwo ni ubundi bwami ariko bwo buzashira Imana iguha umugisha hanyuma rero Adamu aravuga ati uyu ni umugo ni umugore amwita iryo zina burya ngaho kuvuga ngo umuntu ni umugore aho bigeze gute nubwo yaba ari mu Cyongereza nubwo yaba ari mu Gifaransa nubwo yaba ari mu Gishinwa no mu zindi ndimi zose burya ni iki ni umugore ururimi rwose waba uvuga ni umugore iyo usobanuye mu rundi usanga arivuga umugore nkuko rero yisabira bikoko amazina ntibihinduka n'umugore isizana ndirangira akitwa umugore twabonye yuko bizatandukana gusa abantu bagize mu bwami ngo harabigira abagabo nibakomeze ntiwabo n'umushinga ukomeze iyo proje yanyu hanyuma rero mwene data uyu nguyu Adamu arangije aravuga ati kandi ntago birangira aho ngaho amuvuga umutoma aravuga ati kandi nakara ko mumara yanjye aravuga ati nabyo ntibishiriyeho aravuga ati nakagufa ko mu magufa yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo ese ubwo urumva ko umuntu ari umwe ku isi ni umwe w'imiritiri ntizeze ko Imana yabwiye iremo imuremo umuntu ni umwe byare mwororoka umuntu ni umwe ku isi ahubwo kubera umushinga w'Imana yari ifite yo kugira ngo abantu bazabe benshi bagombe kugumya ari Adamu gusa yahise irema na Eva abantu bajya babeshya ngo nuko ngo hanyuma bukeye baracumura ngo barya ngo kugita Imana yababujije ngo nuko ngo bariye ngo kubusambanye ngo barasambanye nako mu yandi magambo kandi nyamara Imana imaze kumukure muri amugore n'uwo mugabo yavuze iyo jambo vuze aravuga ngo nkabe mubyare mworoke mugore mwuzure isi ese ubwo Imana ninjije yo kutamenya aho bororokera none se cyaha cyari aruga cyari gihari wapi none se abantu babivuga bakurahi iyo myumvire rero igenda ikomoka ku bapagani bamwe na bamwe bagenda bayobya ubwoko bw'Imana n'ubundi kandi babandi batwitira ryo kutumvira Imana nibo bagenda bakuza cyaha cyo kwa Adamu cyo kutumvira iki Imana bagakora ikinyuranye n'icyo yabategetse hanyuma rero arangije aravuga ati nakagufa ko mu magufa yanjye nakara ko mumara yanjye yego hanyuma arangije aravuga ati nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina uwo ninde na Adamu azasiga se na nyina akajya kubana n'umugore we akaramata yo ugiye hirya cyangwa se nidushaka dukomereze naho uyu ni wo muryango wa mbere wabayeho nise ese roba uyu mugore ya Adamu amwirukana ari kujya hehe
yahukanye ee akamwahukanisha cyangwa mwirukana yari kujya kwanda yego utacyicomeka muri nde murada yari gusubira aho yavuye bivuze ngo nubundi ahari nihiwa nihiwabo nihiwabo urimo urabyumva aho uyu mugore ari nihiwabo nubundi uyu mugore iwabo ni muri ada murada ni muri adamu niho agomba gutura nubundi adamu rero nubundi ntirwa mwirukana kuko adamu nubundi ntiyakwikura mu gufanga giye gute ari jugunye ntiyakwikura mwama urura ngarujugunye isaha ubu turacyari kumwe uri kumva sindahinduka umunyamakuru ngo mbarize abandi abo badamu babwiye ngo mutuvira cyangwa ba Eva bavuze ati reka ni cyangwa bagakubita nsigaye mbona hariho ba Eva mugani bakubita bakamena amatwi y'abagabo hariho badamu nabo bakubita bakamena imbavu zabo ntago ndahagiye ariko reka dukomeze hanyuma rero nagira ngo nkwereke inkomoko y'umuryango ntabwo umuryango ari abantu bawuhimbye iyi ni proje y'iki y'Imana ni igitekerezo cy'Imana iyi ni proje y'Uwiteka uhoraho kandi ubuka yuko imbwa inka ihene intama indogo bingamya n'ibindi bintu byose nta kintu n'iki na kimwe kizo kiboneka kiri mu shusho y'Imana cyangwa gisa n'Imana amagambo birakomeye ishusho y'Imana cyangwa se nimba ni yayo cyangwa se umwuka wayo urumva hari ishusho hari no gusa n'Imana imiterere cyangwa se personality uko Imana iri yego nicyo gituma rero hari ibintu abantu bakwiye kujya bitondera ari abizera ari abahakana naje kuza kumenya yuko 99% abahanga yaba ari abasikora bo muri za Bibiliya mu byobokamana yaba ari abahanga bo mu by'ubuzima busanzwe bemeje yuko 99% iba ari ibyahumezwe n'iki n'Imana ibiba muri isi ibi yitwa bibiliya kuko isi burigira hano muri bibiliya nihiteretse ino bibiliya ifite ibintu bibiri ifite isi ikagira ijuru ikagira urupfu ikagira ubugingo ibintu byose ino bibiliya irabitunze niyo niho bibitse niyo mpamvu buryo ino bibiliya ifite itangiriro ry'isi ikagira n'iherezo ryayo kuko inatubwira ko n'ijuru rizazingwa n'aba scientifique babara ari aba philosophe yego ari aba scientifique ari aba sociologue ari aba psychologue cyane bose bari baze kuri bibiliya niyo bashaka kumenya ingenga bihe y'isi baza kuyigiraho ngaho ubuhanga bwose n'ubwenge bwose birimo aha ngaha mu byanditswe byera iyo mpamvu nta muntu n'umwe ufite kubipinga kuko niyashatse kubivuguruza ajye mbere guhita bimugonga agapfa ubusa agapfa nka ba Herode babandi ngo baguye inyo ujye wumva babandi bise umukuruje gato hari abandi njya nibuka ngo barishije nk'inzu ba Nebukadinezari n'abandi bakomeye bari bafite isi mu biganza kuko bari abantu bigeze ku kigero cyo kwenda kuyobora isi yose muri make bakagira itegeko risinywe kandi ridakurwaho icyo kintu rero aba bose bagiye bashaka kugira ngo bishinge kuri inkota warubizize ko ijambo ry'Imana ari inkota iryaya mu gihumbi iyo rero umuntu ashatse kuyishitaho sinize nkubira akantu gakomeye nka kugira ngo nta muntu ushobora gukinisha yumva ubugi bwo mu rwembe ngo yagira nka gutyo kiragato kingajyumva ku rwembe rwa rutyaye sinize mbikubwira noneho rero ku ijambo ho bikaze kurusha urwembe buri abugi ubugi bw'ijambo bukaze kurusha niyo mpamvu ubona nta muntu ugira igiterera hejuru oya ucaba gufirika kujya hejuru iyo ushaze kurijya hejuru uhita uryishitaho umanuka bucumu rigahita rikurangiza mu yamvugo y'iki gihe reka dukomeze rero twa turimo tuvuga ku kintu cyitwa umuryango ihero ry'umuryango donc turebye ishingiro ry'umuryango turebye fondasiyo y'umuryango aho wavuye tubonye fondasiyo y'umuryango yego hanyuma tubonye ko inkomoko y'umugabo ari mu biganza by'Imana n'umugore ni n'umugore tubonye ko ari mu biganza by'Imana binyuriye mu mubiri w'iki y'umugabo hanyuma Imana ikabona ko umugabo adakwiriye kuba wenyine hanyuma igahita inyuzamo abandi ifite uko ibigenza kandi bikemeye oya turi abantu bakuze aho umuntu anyura turahazi naho twanyuze turahazi nabwo umuntu ari kuba umugabo nganabyare ahubwo umugabo kwari kugira ngo azatera inda yororoke
niyo mpamvu buri umugore usanga yashatse kera ubundi uretse bigenda bipfapfana ubundi burya ngo umugore afata ubwoko bw'umuryango yashatsemo ubwoko bw'umugabo we nibwo bw'umugabo we yego wabyumvishije burya umugore afata ubwoko buri kera ngo nta mugore wagira ubwoko ariko umugore afata ubwoko bw'umuryango ashatsemo cyangwa se asa ni nayo mpamvu iyo umugabo ahantu hose uzasanga bavuga kwa Robert burya ntago bazavuga kwa nyirakanaka oya kubera turi mu isi ya nyuma basigaye bavuga ngo ni kwa nunzi kwa mama runa tugeze kumpera tugeze kumpera kwa mama kanaka ibyo ngibyo bahita uvuga uti se rwa rugo koko mugani na papa kanaka na uriyo mbese muri make nitugendera ku byanditswe turaza gusanga burya urugo rwa igihimba kuko birivuga yuko buriya umugore ari igihimba hanyuma umugabo akaba ari umutwe w'umugore ubwo rero icyo gihe ubu igihimba nicyo kiyoboye ariko kubundi hakaba hayobora iki umutwe ukaba ari uha ibintu byose umurongo hanyuma rero ikatwihutishe kugira ngo abantu b'Imana batazarimbuka bazize ubujije barimbutse batazarimbuka bazize ubutamenye kuko uyu munsi none hari ibintu byezwa ku manywa na nijoro ariko ibyanditswe byabyo ntibizahinduka nuko bizaguma Imana yabyandikishije mu myaka tutazi bizaguma uko kugeza ubwo ijuru n'isi bizagira gute bizakurwaho kandi ijambo ryaravuze ngo umuntu uzakura cyangwa kongera umuntu uzakura n'inyuguti cyangwa akantu gato kuri iri jambo aza kurwa ku mugabane wa giti cy'iki cy'ubugingo umuntu nawe uzongera kandi kana akavuga ati ariko nawe numva byari iby'ubwenge wakongera aha kangaka azongerwa ku byago birindwi by'iki by'imperuka utagira ngo ibintu biba biroroshye tumaze bise tugenda hari ibyo twagiye twumva tukiri abana bivugwa muri no bibiliya hari ibyo twagiye tubona byarasohoye n'amaso yacu biduha ibihamya by'uko n'ibisigaye ari ukuri kuko bizagira gute bizasohora abantu bajye batega amatwi yabo bumvishe n'umutima kandi bihane bave mu byaha bamenye ko Yesu ari umwami n'umukiza ufite mu biganza bye ubwo bwoko cyangwa se abo bantu hanyuma rero ntakibazo agenda witerure urebe neza nacyo yego ntacyo urumva mwene data nanyima nkubwira rero inkomoko y'umuryango yego none kugira ngo tuze kuza no kumenya niba ibyo abantu bakinisha babikinisha nk'abantu bafite ububasha bwo kubikora koko cyangwa se babikinisha nk'abijyana ahantu habi hazaba bikiteka ryose aho niho tugezeho gutandukana kuko igifite umumaro ni ukumvira Imana kuruta kumvira iki abantu reka twongere turebe Yohana ubutumwa bwiza kabiri rimwe tugeze kuri 11 ndashaka kugira ngo turebe ibintu ubundi tufataka agahe gatoya ubundi abantu bumve ineza y'Imana bumve n'ibyo bakinisha Yohana ubutumwa bwiza ibice bibiri umutwe w'ijambo uravuze ngo ubukwe bw'i Kana ku munsi wa gatatu hacyujijwe ubukwe i Kana y'i Galilaya kandi na nyina wa Yesu yari ahari Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe nuko vino ishize nyina wa Yesu aramubwira ati nta vino bafite Yesu aramubwira ati mubyeyi tubigendajemo dute igihe cyanjye ntikiragira nyina abwira abahereza ati icyababwira cyose mugikore hariho intango esheshatu zaremwe mu mabuye zashyiriweho kwiyeza nk'uko umugenzo w'abayuda wari uri intango yose irimo inshuro ebyiri cyangwa eshatu z'amazi Yesu arababwira ati mwuzuze intango amazi barasuzuza bageza ku ngara arababwira ati nimudahe noneho mushyire umusangwa mukuru baramushyira uwo musangwa mukuru asogonje amazi ahindutse vino ntiyamenyaho iturutse kiretse babahereza badashya amazi niho bari babizi umusangwa mukuru ahamagara umukwe aramubwira ati abandi bose babanza vino nziza abantu bamara guhaga bakabona kuzana izitaryoshye ariko weho washyinguye inziza abarizo uherutse icyo ni cyo kimenyetso cya mbere Yesu yakoreye Kana y'i Galilaya yego icyo nashaka kugira ngo mvugire aya magambo ni uko ikintu cyitwa urugo ntabwo ari igihimbano ni ikintu gifite inkomoko mu ijambo ry'Imana twabibonye icyo si cya kabiri tubonye na Yesu ubwo yatashye iki ubukwe bwabaye hanyuma anakorerayo n'igitangaza icyo ni igihamya cy'urugo
cy'ubukwe cy'ishyingirwa cy'umuryango cy'uko mariage burya atari ikintu cy'igihimbano ahubwo ari ikintu gikomoka ku Mana ishobora ibintu byose ari no cyatumye irema ibitsina bibiri bitandukanye kugira ngo hazabeho umushinga w'Imana wo kororoka kw'abantu no mu bintu bizarimbuza abantu nacyo kirimo kuko abantu ntabwo bagishaka yuko bororokera kugira ngo bakore umurimo w'Imana ahubwo bagenda bavangamo n'ibindi byinshi by'ubwenge bw'abantu ariko ibyo byose bijyana kurimbuka ntabwo abantu bazabona ubwami bw'Imana icyo ni ikindi gihamya kikubwira ko ubukwe cyangwa se umuryango cyangwa se umusore n'umukobwa bahuye bakaba umugore n'umugabo icyo kintu ari ikintu kiba gifite aho gishingiye gifite ishingiro ku ijambo ry'Imana Yesu nashimwe cyane amen hanyuma hari ibintu biranga ubukwe muri ubukwe cyangwa se urugo kugira ngo rubeho hari ibintu by'ingenzi bikenerwa yego ibyo bindi cyambere burya ubukwe fondasiyo yabwo no mukwe niki numugeni abo ngabo ni bo fondasiyo y'urugo cyangwa se ni bo fondasiyo y'ubukwe Yesu nashimwe cyane amen hanyuma ubukwe ntago bwaba hatari abahamya cyangwa se abantu nacyo turaza kuza kukivugaho gato yahirya ariko urugo cyangwa se ubukwe bubaho ari uko hari umukwe hari umugeni ariko hari n'abantu hari abahamya bicyo kintu bemeza ko icyo kintu bakizi neza kugira ngo niwajye babona uyu mukobwa mu rwego ku musore runaka bari bazi muri karitsiye ariko batahabonaga bajya bavuga batari kuri uwo muntu turabizi ko ari umugore we ntabwo uriya muntu ari undi muntu ntabwo ari umushyitsi ntabwo ari iki ndetse kugira ngo agire n'ijambo no muri iyo karitsiye cyangwa no muri uwo mudugudu cyangwa no muri icyo gihugu ejo nihagira n'ahantu akenera abo bantu mu buryo bw'amaboko bazamusange nk'abajyanama cyangwa se nk'abafasha b'abaturanyi cyangwa se b'abanyamuryango bazi icyari cyo hanyuma ikindi kintu cy'igihamya cyangwa se gishimangira ubukwe kiranga ubukwe ni itegeko itegeko cyangwa se icyo bita isezerano cyangwa se icyo bita nibyo bita mariage civile nibwo itegeko ni kuri leta ni muri leta ko hari itegeko rigenga uburyo bw'abashyi bw'abashyingiranwa hanyuma tukabona imiryango burya ntabwo habaho ubukwe kuko umusore afite umuryango n'umukobwa afite iki afite umuryango aho hantu rabo bantu bagomba kuba bafite ahantu bakomoka noneho umuryango nawo ni ikintu kimwe cy'ingenzi mu biranga ubukwe hanyuma hakaza ikintu gikomeye cyane cyitwa igihango cyangwa se covenant mu cyongereza mu kinyarwanda kitwa igihango ariko mu mvugo y'iki gihe reka tubyite isezerano ariko iri ryo ni isezerano rikomejwe n'ijuru iki kintu cyitwa igihango cy'abashakanye kigira isezerano ryitwa covenant cyangwa se igihango icyo cyitwa gukomezwa n'amaraso yande ya Kristo aho ngaho nicyo kintu cyitwa ubukwe kandi wongere ngo bwera bushingiye ku nkomoko y'Imana na Adamu na Eva muri Edeni nuko twagiye tubibona mu isezerano ry'Imana mu ijambo yandikishije ry'ubukwe yego hanyuma ibyo ni ibintu bigeze kuri bitanu biranga ubukwe bwera iki ngiki cyitwa igihango turaza kuza kukigarukaho mu nyuma urumva kuko ni nacyo nyamukuru gisa nk'aho ari ipfundo ry'iki kiganiro cyangwa se ry'iri jambo ry'Imana cyangwa se ry'iyi mpuguro kugira ngo abantu bamenye ibyo bakora niba bifite shingiro ki niba bikomoka he niba bazabibazwa cyangwa se ari iby'ukuri hanyuma rero buriya kugira ngo habeho umugihe tugezemo ikaba tubareho dufatira kugira ngo habeho urugo bijya binyura mu nzira eshatu hari urugo rubaho rw'umusore n'umukobwa gusa bahuriye aho bahuriye bakabyumvikana umwe agatwara undi umusore akajyana umukobwa bakagenda bakubaka urugo ejo bukazacya abantu bavuga ngo kwa kanaka wa musore yagize gute yarongoye yashatse umugeni cyangwa se yashatse umugore ubu ni umugabo afite umugore ibyo mu kindi kinyarwanda nibyo bita kwishyingira
umvuga barakora ajya bitaga no kwishingura aha baba bakoze mariage ariko bayikoreye ubwabo e mariage koto biba bishingiye eh babishingiye ubwabo ntago babashingiwe bo babishingiye ubwabo ni mu mvugo nziza bishingiye bo ubwabo bishingiye none iyo ushingiwe ni gihe hari abantu bagize gute baje kugira gute kubihamya nabyo turabireba yego icyo ngicyo cyari cyambere kikubwira mbese ingo zubatswe n'ushaka tuvuge muri kino gihe uko zubatswe urutarubatswe rushingiwe rwarishingiye icyo ni ikintu cyambere cy'urugo rubayeho urwo n'urugo rubayeho ariko rwishingiye yego icyakabiri noneho hari abashyingirwa ariko n'amategeko y'ibihugu uko ibihugu byabisetinze uburyo bwo gushyingira abasore n'inkumi ujye ubibona yego umurimo wa baita civile ni baita civile harya na bagitifu n'uwo murimo wabo umusore n'umukobwa bagakundana bakabibwira umuryango hanyuma umuryango ukabemerera ubundi barangiza bakavuga bati rero twemeje itariki yo kuzajya gushyingirwa mariage civile bakagenda bagashyingirwa ibyo bikaba bishyiriyeho ngaho urwo rugo rukarugize gute rukaruravutse kandi abantu badukurikiye hari n'abajyayo umwe agahita akata inzira ye n'undi agakati ibyo ni ibintu byoroshye cyane niba konsome mariage ngayo nguko urwo ni urugo rwa kabiri ni umuryango wa kabiri ubonetse ariko mu buryo bw'amategeko haba hari uburyo bwa gatatu aribwo bukomeye ari bwa buryo busa n'ubwo mwana ya Edeni busa n'ubwo hari kana tubonye uburyo noneho buriho ya covenant cyangwa se rya sezerano ry'iki ry'Imana hariho yakashe amaraso ya Yesu ryashyingirwa ryemewe n'ubwami bw'iki bw'ijuru bubera hehe hanyuma icyo gihe rero byo biva hehe bubera hehe bukorerwa he dusobanurire aho bubera icyambere bitangirira ku musore n'umukobwa kuko twabibonye bakagira ubwumvikane bakabimenyesha umuryango n'inshuti yego byarangiza bakamenyesha amategeko none byarangiza ntibabirekeraho ngaho kuko hari umurimo w'Imana ukorerwa kandi mu bantu yego cyangwa se hari abantu babahagarara ubwami bw'Imana hano mu ijuru hano mu isi yego cyangwa se bambasaderi b'ijuru aho ngaho niho dusangamo abashumba bakora umurimo wo kuragirira iki Imana abo ngabo rero kubera yuko babikora mu izina ry'Uwiteka Imana abo ngabo no bitwa abahesha b'umugisha wa musore na wa mukobwa baraza bakabyereka itorero hanyuma itorero rikabasengera rikabarambikaho ibiganza bagahamagara isumba byose kugira ngo izabe ipfundo ry'urwo rugo ngayo nguko aho niho hitwa rero urugo rwa gatatu rukomejwe n'iki aho ndahatinda rwubatswe n'Imana aho ndahatinda impamvu matinze dutangira nakubaje ni idini ryawe urambwira ati idini si ngombwa hanyuma iryo pfundo rya kombe na turi kuvuga rya gatatu rishingira aho hantu rishingira mu idini suppose ngiye Robert mfite idini ryanjye mu mpamvu zanjye zo kurishinga ndi kujya kurimbuka uri kujya kurimbuka yes washinga idini mu mpamvu zo kurimbuka yes dufite aba agent manzu nege neza amatwi kuko nakubwiye ngo turatangira na turi kumwe ariko mukanya ndabampindutse ndakumva rwose sibyo njyewe ndi umu agent wo guhiga ubugingo bwa benshi uri kumva shinze urusengero abagani wanjye ndi kubajyana kuboreka uwo ni uwa mbere yego kabiri wenda sindi umu agent wo kujyana abantu kurimbuka ndi umu pasteur ngiye mu ijuru uze kubitsubiriza rimwe yego wa mbere uyu muntu uri gukora mariage kandi yaratumwe ubugingo kugira ngo abujyane kurimbuka naho i Kigali zirahari siyo ko nafite uburenganzira bwo gutunga intoki mu rwa kanana sina ngombwa uyu muntu ugiye gukora umuryango kandi wamutumye kurimbura benshi arawanga ni satani kimwe mu bintu arwanya ubundi abantu benshi ntabwo bazi ko satani arwanya imishinga ibiri gusa yego ubugingo buhoraho n'umuryango izi mariage zikozwe zikorewe mu biganza by'umuntu ujya kurimbuka uzivugeho kabiri pasteri wicaye kuwa mbere abantu bakaza bamugana agahita ateraho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu akabasezeranya kandi atanabasengeye ngo amenye ko niba ijuru ribihamye kuko birashoboka ko umwana wo kurimbuka yaza gukora mariage n'umwana w'ubugingo buhoraho cyane sibyo cyane
mu rwego runaka ndetse bakanabihesha umugisha kuko buryo butatu amahitamo y'umuntu Imana yemera hari n'ibyo Imana ishobora kureka kugira ngo wowe sezibera kugira ngo uzatabaruka nikamba ry'ingororano zo kwizera no kwihangana no gushikama byose akaguhereza umwana wo kurimbuka akavuga ati ni mwatakane eh ibi ndabikubwira ari ikiganiro nakoze nyikorana n'umudamu washatse umuhungu mu barangi donc mu bana b'umwijima aguhura n'intambara ageze aravuga ati kampfumyemo murema akarenge dusobanurira aho hantu niho naringeze kuri mariage abaje baje kwishyingira nabo leta yahuje abo wenda tube tubihoreye kuko nabo ni imiryango yego aba bantu rero idini ryahamirije ryashikamije rigateraho ikimenyetso cy'amaraso nk'uko bivuze kandi mu idini hari n'abagenti urakoze cyane Imana iguhe umugisha Robert turi munsi kimwe dufasha ibihe mu ntambara cyane icyo cyo ukwiye kukimenya iryo n'icyo nanarihindura icya kabiri abantu n'abantu yego tugize kujya tuganira tukavuga ku kintu cyitwa itorero tuza kuzanga itorero nta maso yo mubira rireba yego tuza gusanga itorero n'amazina yaryo bifitwe na nyiri itorero yego ari we Kristo ndetse kugeza no ku kigero n'uri mu itorero ubwe ariko umubona yambaye umubiri nk'abandi bantu yego hataboneka uburyo wamuhamiriza ijana ku ijana ngo uvuge ngo uriya ni uw'itorero uriya ni umwana wo mu rugo abo bazwi na nyirabo ariko ikintu kiruta ibintu byose kituruta twebwe ni ijambo ry'imana amen amen Pawulo we yigeze kuvuga ko hari abantu bajya bigisha ijambo ry'imana kugwa indamu zabo yego bakigisha ijambo ry'imana kugira ngo babone amafaranga babona abo bagore babone mbese iby'isi akaba ari iki akaba ariyo focus yawe Pawulo aravuga ati jyewe ariko ntago ari cyo ngamije jyewe ngamije icyubahiro cya Kristo yego ngamije ko abantu babona ubugingo amen ngamije ko nkomeza umushinga wawe utangije Imana ishimwe yego abo bantu babiri barasa n'icyo kibazo uri kumbaza ikindi yego niba umuntu arimo gusezeranya itorero akaba akoresha ibyanditswe byera akaba atashyize ku karubanda akavuga ati genda umukozi wa satani yamuwe abantu bamenye ko ari umukozi wa satani yego ngo abantu bamuyoboke babizi akaba arimo gusezeranya abantu akoresheje ibyanditswe byera byahumetswe n'imana yaba arimo kubikora mu ndamuzi yaba arimo kubikora mu bujiji yaba ari kubikora mu buryo bundi yumva we ashaka mukurazi amenye ko Kristo agira gute yamamazwa icyo cyo nicyo mpereyeho amenye ko Kristo arimo kugira gute kwamamaza uko Kristo bamutuka inshuro nyinshi miliyoni ntazi umubare uko iryo zina barivuga mu buryo bwo kurituka inshuro miliyoni yego niko ririmo kurushaho guhitinga no kumenyekana mu isi ako kantu nakumva uko Kristo amuvuga neza bakamuvuga ari benshi inshuro miliyoni niko Kristo arushaho kwamamazwa ngiki cyo Pawulo ashaka kugira ngo avuge ngo yavuga mu kuri yavuga mu binyoma ikinyezo uko Kristo agira gute yamamazwa hanyuma rero iri sezerano ryitwa covenant cyangwa se iri sezerano rishimangiwe n'amaraso ntabwo buri yari rasezerano rikomezwa n'imikoro irimo kuvugirwamo reka mbere ko mbyita yego ahubwo iri jambo ry'Imana ririmo rirabwirwa uyu musore n'uyu mukobwa bari musomera suri ya muntu urimo kubaha isezerano ahubwo n'ubwami bw'Imana mu ratanga iki isezerano none aba bantu baza bagafatanya abantu batana bisengeye bababwiwe n'iki ko Imana ibafatanyije reka nkubwire ijambo ry'Imana warivuga basenze wari gutasenze ntirizahinduka ni ijambo ry'Imana igihari ni iki ngiki ibyaha by'aba bantu icyaha ntikigira isura kibikwa mu mutima aho undi muntu wese atareba uretse nyir'icyaha n'Imana isumba ibintu byose aka kantu nakumvishe Roba ndakumvishije icyaha ntigifite isura yego kandi iki cyaha kibikwa aho undi muntu wese atareba uretse nyiri iki cyaha n'Imana ireba mu mutima hari uwacu wavuze ngo iyo aba byanukaga koko nk'uko biri bikanukira mu bantu amasoko yo mu isi yavaho ibindi bintu byose bisigaye ni ishusho icyaha kigaragarizamo kandi kubera ko icyaha ari kinyamwijima ntabwo gishaka kugira ngo kibere mu mucyo n'ubundi gikubitira mu mwijima bivuze ngo n'urukira kikavarinze mu mwijima niyo mpamvu umuntu asambana ukazumva ko yasambanye ariko utamubonye agira gute asambana
nubwo haba ari kumanywa gutya yihanga akaba ari gusambana ntabwo yazanga bikora ngaho aho uri kureba ajya mwisiwe ajya mwisi yiwabo yo mu mwije akabikorerayo ahubwo kwa ko ntabanga ribaho iyo ngiyo akaza wabyitangariza yuko bya byabaye icyo rero nicyo gituma abantu niba basezeranya abantu b'ubwami bw'Imana ntabwo tuzi ngo barajya kurimbuka cyangwa barajya mu ikingenzi nuko tubona babivuga mu izina ryande rya Kristo y'ubwami bw'Imana ibindi bisigaye ni rwa rubanza tujya twumva Imana yatubwiye kwikomereze hanyuma rero ibyo murangi n'utari umurangi uretse imbaraga y'Imana yaguhishurira icyo muri ntabwo afa kubimenya kandi nawe wamaze kukimenya nuko ufite andi maso areba erega bari abantu bagenda n'abarangi ntabwo bafite amaso areba ko nkuko ureba ko ari umurangi nanubwo bafite ubwenge bwo kumumenya ni mugenzi wabo kuko bari hamwe ubu uri mugenzi wanjye roba ubaye uri kijura sinahimenye ariko inshuti zawe z'ibijura zose zirakuza kubera ko njyewe nanjye sinziza ariko wowe urazizi naho mu bikorera wabuhazi mbese muri make iyo si yanyu nge ntabamo simbazi ariko njyewe kuko turabana b'Imana nanjye nkuzi mu rusengero nkuzi kuri umukristo mugenzi wanjye niyo mpamvu nanjye nkugirira icyizere nkavuga ntariko buriya narenga nkarenga nkajya kureba Robert tukaganira nukunzi kari mwene data ubwo duhujije isi Imana ishimwe muri romonde yacu turi bamwe yego hanyuma reka rero turebe niba koko gutandukana divorce cyangwa se gutandukana kw'abashakanye kw'abashyingiranywe niba koko byemewe Yesu we abivugaho iki kuko Yesu niwe sezerano rikuru niwe ukomeza iki isezerano niwe ufata Adamu akamusinziriza akamukuramo inyama ntapfe byarangiza akamukuramo umugore akamuha umutwe n'ibice byose akamuzana baye umugore akamushyira Adamu hanyuma Adamu Yesu akonya akavuga ati ngo kanguka kuri bwa butware bwa Yesu nukuri wagukuramo inyama hano hantu hagahinduka icyobo hano wenda nko mu rubavu hagahinduka nk'ikinogo uretse kugukira muri koma wenda abaganga bakazareba ikindi kintu bakora nabwo byaba atari ibya yamana ibirema bukazacya bakujyana urusororo ubundi ntabwo byapfa kwemera ariko Yesu afite ubutware bwo gukora icyo ngicyo niyo mpamvu tugiye kureba noneho Yesu we abivugaho iki ko tubonye ko umuryango uhari yango ese koko gutandukana kw'abashyingiranywe kuremewe koko cyangwa ntabwo kwemewe yego reka turebe 19 Matayo umurongo wa mbere kugeza kuri gatandatu 19 Matayo umurongo wa mbere kugeza kuri gatandatu ibyo gusenda umugore niko umutwe w'ijambo handitse Yesu arangije ayo magambo ava i Galilaya ajya mu gihugu cy'i Yudaya hakurya ya Yorodani abantu benshi baramukurikira abakirizayo abafarisayo baza aho ari baramugerageza baramubaza bati mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we amuhora ikintu cyose wumvise ko ari kugira ngo ari kumugerageza barimo ubwo n'abafarisayo barimo barabaza Yesu donko bamukize mu bigeragezo barimo baramugerageza urumva icyo bakora bo barakizi barabizi kuko barimo uburyarya barabizi neza icyo bamubaza baragira ngo bo reka dukomeze bari kumutega umutego nawe arabasubiza ati ntimwari mwasoma yuko iyabaremye mbere yaremye umugabo n'umugore ikababwira iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe nuko ikimana yateranyije hamwe umuntu nakagira gute ntakagitandukanye hanyuma twatuma tuvuga rero ku by'amasezerano ubwo ni kaka nakubwiye ntituragaruka ku kintu kitwa covenant cyangwa se igihango gishingiranye umugore n'iki umugabo n'umugore hanyuma iki kintu hano tubonye muri Matayo iki kintu kijyanye no gusenda umugore n'ubundi harugwa kigize kiba mu gihe cy'Abisirayeli na Mose hanyuma ngo bakavuga batari ko kubwira ari niki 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 ngo batugarika Mose baravuga batari ko Mose umugore bizagenda gute ese umugore azasendwa niki niki cyo cyose bizagenda gute Mose arabahakana nabwira ati ntabwo umugabo akwiye gusenda iki umugore we ngo banga kubyumva barakomeza baramutuga barakomeza baramuhata kugeza ku kigero cy'uko bamubajije bati none se ntacyuvuze ko ntawe uzirukana umugore we noneho se nasambana
aba none babona igikomeye uravuga ati none tumufata yasambanye bizagenda bite ari kandi nabo birangiza ko bashobora kujya gute gusambana nese ari isambanye kubera yuko umugabo ari ushaka umugore uburyo umugabo niwe mutware bo bumva ko ibintu byose umugore ari wo bafite mu biganza mbese ni umuntu waje aje mu biganza byabo bakari wo bategetse b'umuryango sibyo se hanyuma rero ngo Mose arabwira toya umugore ntabwo kumwirukana byemewe ngo barakomeza baramuhata biza kugira ku kigero cy'uko Mose yavuze ati rero nubundi aba bantu igena here ncuranga nacurangye abahetsi ntago babyumva none kubera iyo mpamvu ntacyo murumva mwegwe mwifuza ko byagenda gute ati nawe tubwire atwego twifuza yuko waduha urwandiko hanyuma tukarumwandikira tukamusenda akagendana n'urwo rwandiko rwe kubera ko yasambanye Mose arabwira ati reka reka umugore wawe ni umubiri wawe umugore wawe nta handi hano kumuhereza hahari nta wabufata ngo ngire umuhindura inkumi kandi ari wowe wamugize umugore ibyo byose ntibyakunda ngo bakomeje kumutuga Mose arabwira ati ntacyo ubwo mwanze kubyumva reka mpaze kwifuza kwirari ryanyu ni ubona koko wamufashe yasambanye ukamwifatira uzani kurwandika urumusenda ugiye gute umwohereza impa Mose arabizi ko gusambana bita bitakorerwa habona yarabizi ko ari ikintu gikomeye yarabizi ko abazabafata bibaruhije hanyuma Mose arabibemerera bukeye rero ku ngoma ya Kristo sije gushinjira abagenzi babo ntago nawe ajya kubikora ngo ahamagare kuretse baba ndiberuye araberuye pe yewe nabe yubaguyeho barikanga ikikubwira ko hano yatemewe bahita bikanga ndetse rimwe na rimwe bakabana kuhakwikira cyangwa bakakugirira nabi ari ibintu byiza no ku isoko baba bihakurira nkuko umuntu igurira itomati nkuko umuntu yigurira n'ibindi byose ku mihanda nkuko umuntu agarata n'izi modoka nabo bajya bahagara ariko kubera yuko nyine nubwo babarero ya kamiliyoni barafata bakareba hano bakavuga bati nacyo nubwo ari ku manywa reka tujye abona inyuma y'inzu cyangwa tujye ahangaha ariko ku karubanda erega ujye umenya ko mwene data n'amategeko y'isi uretse n'ubwami bw'imana n'amategeko y'isi ntabyemera niyo mpamvu nta nubwo abana banihishira gutinya imana ahubwo barimo batinya iki amategeko burya nicyo baba barimo batinya hanyuma bakagenda bakajya kubikorera aho ngaho hirya hanyuma rero ibyo kintu kirakuruka mu Bisirayeli kiba gutyo bizoboza kuza gucya rero habonetse ingoma yande ya Kristo ingoma ya Kristo rero bukeye abafarisayo baramwegera bavuga ati ariko wa muntu w'umuhanga w'umunyabwenge twumaze ibintu byose abantu bose tubanabashikiye bemera reka nabo ka kantu twabajije Mose cyangwa abakuru bacu babajije Mose nabo tukamubaze twumve uko nakatubwira ngo nuko bajya kumugerageza niko biratubwiye ngo baragenda bajya kumugerageza baramubaza bati mbese umugore azakubagana cyangwa azakosa kangahe cyangwa azahorwa byaha ki kugira ngo umuntu amusende urabanza kuvuga icyo gusambana kugira ngo baze gufuresha bumve ko icyo Mose yavuze cyo gusambana yabemereye Yesu ari cyari buze kuza kugira ni nko gutera mu gihe urungo bumva ikivumbukamo banze kukivuga bakizi kuko bari bamugerageza hanyuma bo bari bafite tageti yo kumenya ibyo kufata umugore yagize gute yasambanye kubera ko mbere hose urabona n'ubu uyu munsi turacyafite imiryango ishaka abagore barenze umwe nk'amadini for example nk'abasilamu ashaka umugore umwe yakumva ashaka kwishakira undi akabyumvikana n'umugore akongeraho yakumva kugeza kuri bane abo bane uretse abananiwe n'irari ryabo nk'uko sharia zabo zibivuga ariko ubundi buriya ngo bemera abagore bane ako kantu rero ko kutanyurwa n'umugore umwe ko kutanyurwa na babiri ko kutanyurwa na batatu batanu ndetse icumi niko kakomeje gukurikirana irangoma ya kera gashaka no kwinjira mu ngoma ya Kristo hanyuma abantu baravuga batari ko k'abagore tubakunze iki kintu cyo gusambana ko twumva cyangwa se cyo kugira abagore barenze ubwe ko ubundi cyari abajya kubanga abagore bose nawe umwami ko cyakabaye icyacu none reka tukibaze n'uyu nguyu noneho nawe twumva icyo akivugaho kubera ko tujya twumva bavuga yuko hari umuntu atumwe n'iki n'imana aturutse mu ijuru uyu nguyu wararenze nubwo tujya tumubona ari kwa Yosefu iwabo w'ababaje ariko uyu nguyu twumvisha amagambo amuvamo kuba afite ubwenge twumvishije kana tukumva hanyuma rero baramwegera baramubaza bati none ngaho nawe kidusobanurire hanyuma rero Yesu arabwira ati mwasomye iki se mu byanditswe avuga ati twasomye yuko Mose atubwiye ngo ibindi byose twenda twabyihanganira ariko umugore naramuka asambanye tukamufata tuzafate urwandiko turwandike turumuhe ubundi tumwohereze tumusende ajye iwabo Yesu arabwira ati rero mwebwe ubwanyu yakibakore kubera irari ryanyu icyo mwishakiraga ariko ubundi uhereye mbere na mbere siko byabyize gute siko byari bimeze
uherembere na mbere ubwo ni uguhereye kuri Adamu ntabwo ariko byari bimeze iyo umuntu yamaraga gushaka umugore agasiga se na nyina akagenda akavuga ati ngiye gukora umuryango icyo kintu uwo muntu yabaga abaye akarako mumara ye yabaga abaye akagufa ko mu magufa ye yabaga abaye umubiri we kuko ijambo ibyanditswe byera biravuga ngo uwanga umugore we aba yanga umubiri we none kubwira iryanyu Mose yarakibemereye none ho urumva cyo ngiye kubabwira none ho gikomeye munabimenye munabyumve yuko bitemewe kwirukana umugore wawe cyangwa se kumusenda kubera yuko uwo ni umubiri wawe ese muganiro ba ntararenga ngo wenda ndakomezaho uwo ngo wakwiyambura umubiri ugasigara niki ubundi wasigara uriho ibi bintu mwa mutwigisha ubwo magaraze mu badukurikiye ntacyo ntacyo urabavugira birenze ubwenge bwacu reka mbanze nsoze hanyuma rero Yesu arangije aravuga ati ubundi iyo usoma n'ahandi wenda nuko umuntu atagiye azana imirongo myinshi ariko irahari agiye avuga ngo ubundi ntago byemewe gutandukana k'umugore n'iki n'umugabo ubundi aravuga ngo uzamwihanganire kuko ijambo ryaravuze ngo mbese umuntu nagukosereza cyangwa gucumurira tuzamubabarire kangahe Yesu aravuga ngo muzamubabarire karindwi ka mirongo irindwi ubwo ni karindwi gisipoza mirongo uzakira muri mashine hari abantu bajya ngo ni karindwi gukuba karindwi nako mirongo irindwi uzakira muri mashine yitwa expose nako ukane kuri expose karindwi ugereka hejuru mirongo irindwi wumve ibyo bintu ukuntu bingana ni karindwi gukuba karindwi gukuba karindwi gukuba karindwi gukuba karindwi gukuba karindwi gukuba karindwi ukageza kuri mirongo irindwi niba ushobora kubikoresha ikaramu ntacyo uzafata ikaramu ukube karindwi icyo ubonye wongere ukube karindwi icyo ubonye ukube karindwi uzasanga ari amamiliyari n'amamiliyari y'imbabazi utamenya ukuntu yitwa ubundi Yesu nicyo arimo abigisha aba amaze kubabwira ko umugore ari umubiri wiwe hanyuma rero arababwira ati rero noneho mwebwe mwumva ikintu gikomeye umuntu naramuka yigira inama we n'umugore we bakigira inama zo gutandukana cyangwa umugabo agasenda umugore we niba aramuka batandukanye niba kwihanganira uwo muntu aribyo byakorohe nako aribyo byagukomerera uzoroherwe noneho no kuvuga ngo nza uzoroherwe no kuvuga ngo uzabaho utongeye kubona ubwambure bw'iki bw'umukobwa na wa mugore azafata onge kubona ubwambure bw'iki bw'umugabo yego ubundi umwe agenda abigisha waziko undi agenda yibere iwabo ubundi mutegereze ubwami yego cyo kintu numva ukuntu gikomeye yatari yari akigereranyije no kuvuga ngo imbabazi ziruta iki ibitambo imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru ikindi kandi ujye umenya ko uko wababara kuko umugore yasambanye erega nawe burya wasambanye yababara kuko ni umubiri wawe si umubiri wawe gihita ukuba kabiri kubabara kwawe gihita ukuba kabiri hanyuma rero Yesu arangije kubabwira icyo kintu ababwira ikintu gikomeye cyane aravuga ngo icyo Imana yafatanije cyangwa yateranije ntihakazagira umuntu ugira gute ugitandukanye hanyuma rero mu magambo makeya mwene data kugira ngo ngere ku musozo yego kugira ngo ngere ku musozo w'iki kiganiro ndetse n'abadutega amatwi Imana ibahe umugisha kuko ubu tuba turimo twiga iby'ubwami bw'Imana ntabwo tuba turimo twiga nk'abanyamategeko b'isi kubera ko mu isi ho byemeye gutandukanya abantu babiri bashyingiranywe ariko mu by'ubwami bw'Imana nta muntu n'uyu n'umwe wemerewe gutandukanya icy'Imana igize gute yafatanije aho ngaho ni hahandi wumva hari ryasezerano ryitwa covenant cyangwa se igihango igihango icyo gihango umuntu arahiriye mu ijambo ry'Imana arahiriye imbere ya Kristo gihita gikomezwa n'icyitwa amaraso yande ya Kristo aya maraso ntagajuka ntabwo abora ntabwo ajya apfa ntasibama aya maraso iteka ahora ari original ni ukuvuga ngo ikintu yafatanije icyo kintu yego ntawemere kujya gute kugitandukanya iyo tugiye dusoma bibiliya dusanga n'ahandi henshi hagenda havuga umuryango havuga imibanire y'abashyingiranywe havuga iyo tugiye kureba ukuntu Aburahamu abana babo bagiye babona abageni dusanga ari ibintu byagiye bifatanywa ndetse bikajyana ku ndiso binagenderaho rero iri sezerano rya gatatu ari ryo ryemerwa n'ijuru iri sezerano ryitwa gushyingirwa kw'abashakanye imbere y'Imana isumba ibintu byose iri sezerano rirakomeye nta muntu ufite ububasha bwo kujya gute kuko ritandukanye yego niyo mpamvu
umugabo nubona umugore yakunaniye cyangwa ukabona umugabo yakunaniye intwaro dufite z'abanyabugingo cyangwa se z'abana b'Imana turazizi harimo n'intwaro yitwa gusenga harimo n'intwaro yitwa kwihangana harimo n'intwaro yitwa kwirinda harimo intwaro zigeze ku icyenda izo ntwaro uzatifata uzambare izo nizo ntwaro umukristo arwanisha mu kigera mu kigeragezo hanyuma akanisha uhunzeho gato nago yemewe subiramo intwaro yo kuba uhunzeho gato hari ugutandukana hari no guhunga yego ikintu gituma habaho ko umugabo n'umugore w'umubiri umwe mbese reka tubire nawe ubwawe ikintu cyatuma umubiri wanjye unanira kandi ari uwanjye mwambaye ubundi ni iki n'ikingiki ni satani urumva satani iyo aje akanyurira muri umwe muri aba bantu babiri bari bakundanye akora icyo bita gusenya ubumwe bwabo akakora icyo bita gusenya ya mariage bakoze agakora icyo bita kwinjira muri yasezerano akagaragariza umwe ko burya bitari bikwiye kuri yasezerano aryemera n'ibindi bintu byinshi uwo ni umubi satani uzana kurema ibice uzana kurimbuka jiste nanjye niho narimbarira iyo rero umwe muri bo satani amwinjiye yego niho nkomeje dusupose ubugari ifuna amazi byahuye yego habayeho ko igipande kimwe cy'ubugari kijya ku ruhande n'ikindi kikajya ku ruhande yego satani yaje avuga ati ubugari ndabusaturamo kabiri igipande kimwe kijye ku ruhande ikindi ku ruhande igipande kimwe akaba ari cyo gishaka kuko kigashyiramo imbaraga wakora iki niba umugabo ari ubaye mubi cyangwa umugore akaba ari we wa mubi mu bashaka kandi akarihaga pe akavuga ati wapi uri umwizera usenga Imana n'ubugingo bwawe wumva butanduye nta kindi kiza na satani uretse kwiba kwica no kurimbura ntabwo Imana iza ije gusenya umuryango kandi yawushyizeho noneho rero yakoreye mu bapati n'ababiri niba umugabo abaye mubi kugira ku rwego akagira ku rwego ashobora kwica iki umugore umugore akihangana akongera akihangana akongera akihangana bikagiraho byanga intwaro z'umwuka ni ugusenga gusenga no kwizera bijya bishoboza umuntu wizeye Imana icyo gihe uwiteka abana n'uyu muntu abana nawe kuko undi warimo satani akamuha intwaro yitwa kwihangana no kunesha no gushobora iyo byanze bikanga nkoni mu kurogwa byose nyine kuko bibaho rwose bakakuroga bakagukubita bakanagusambanira nk'uko twabivuze bya bintu byose satani akabikora muri mugenzi oya kugusambanira aho byo nta kibazo ikintu kibi gikomeye ni ikiza kibyara urupfu kuri uwo muntu yes habaho icyo bita guhungira ku Mana aho ni hamwe twahabonye kugira ngo ubugingo budapfa icya kabiri habaho guhunga k'umubiri none guhunga k'umubiri ariko umuntu agakomeza intambara yo gusenga ntage na kure niba koko kwihangana bikaba bimunaniye we ubwo akifatira umwanzuro akavuga ati reka mpunga urupfu kubera ko ndabona satani yabaye mubi iminsi yo kubaho kwanjye igiye kugabanywa akagenda agasenga icyo gihe rero hahandi y'Imana ikorera mu bwoko bwayo ikorera muri ba bandi babasezeranije ikorera mu bitorero aho niho hongera kugarukamo gukora kw'Imana bifatanyije n'amasengesho hakaba kongera kunga wa muryango noneho hamwe n'Imana ishobora ibintu byose kuko ikunda umuntu wayo irabyunga bikemera Imana ubwayo ikore mu bantu bayo ko tugenda twunga ingo nyinshi z'abantu tugenda tubona ingo nyinshi zanasambutse zanateye hejuru habaye n'ibibazo binakomeye cyane uvuga uti ikingiki sinakihanganira ariko hamwe no gusenga Imana no kumvira umwuka n'ubujyanama bw'Imana ndetse no gufashwa na bene data hanyuma ibintu bikongera bikemera bigakunda burya ntureba ikigeragezo nubwo kiba gikomeye ariko ntabwo ikigeragezo gishobora kuzashobora kugiheka aka kantu sinzi niba ukumvishije ntabwo Imana ishobora gukoreza umuntu umutwe adashobora kujya gute gutwara niyo mpamvu y'Imana iguhaye umuntu ikaba ari isezerano ryayo ibiguhereye kugira ngo icyambere ashobora kukubera ishuri rizakujyana mu bwami bw'Imana wabyumvishije cyangwa se akaguhera kugira ngo wowe uzamubere ikiraro azabona ubwami bw'iki bw'Imana niyo mpamvu rero icyo gihe uguma hamwe ugasenga ukongera ibihe byo gusenga wabona byanze ijambo ryavuze ngo zajya dufasha mu mibabaro hanyuma icyo gihe cyo guhunga gatoya ntabwo ujya kure kubera yuko guturugwa ntabwo byemewe ukaba hafi ndetse kandi ugahamagara bene data kuko ijambo ryavuga ngo niba mwene so akunaniye umuhamagara undi mwene so mugenzi wanyu niba mwene so
Erega impamvu twatushya mu nzira y'ibyo iby'agakiza nuko n'ubundi isezerano twarebaga ryitwa kumvana cyangwa se rihuza ry'amaraso ya Yesu riba ryakoreye mu by'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu n'ubundi tubikurira mu by'ubwami bw'Imana. Noneho byarangiza ugahamagara wa kabiri cyangwa babiri byarangiro hanyuma hamwe n'umwuka w'Imana biremera hamwe n'ijambo ry'Imana birakunda. Ntabwo ari ngombwa kwitora ngo umuntu abonye akantu kose katumutse ngo ataye urugo arasambuye aragi. Oya, ntabwo ari byo. Bene wacu bo kwanda mukuramutsa Mariya baragize ati iryo ni iyobera ritagatifu. Oya, ntabwo ari iyobera ritagatifu ry'ukwemera kuko ibyanditswe byera birasobanutse kandi birumvikana. Ibi tuba tubivuga nk'imiryango yahujwe ku bw'amaraso ya Kristo. Ariko kubwa indi miryango yagihura ku kindi giti cyabo nta kibazo kirimo kuko nta pfundo rya Yesu ririmo. Niyo mpamvu twabonye muri arama kwe habaga harimo Yesu. Arega ahantu twavuze abadukurikiye ndakeka dusa nk'abari gusatira n'umusozo. Yego, tugiye gusoza. Abwirwa benshi akumva bene yo ahantu twavuze ni kubizera. Ni kubizera? Naho abandi rwose. Erega tuba turi kuvuga nk'itorero. Tuba tubwira itorero. Hatagira abantu batari mu itorero rya Kristo baza kwirwa badutera amabuye banandika ku abishingiye. Pawulo hari ukuntu yabavuzeho. Yaravuze ngo niba abantu babiri babana umwe akijijwe undi adakijijwe umwe ashobora kwezwa ku bw'undi. Iyo bitagenze gutyo abana babyaye babahumanye. Abana b'abapagani ntabwo ari abana b'abakirisitu. Iki kintu abantu bajya banakimenya. Abantu bajya bafata abana bose akavuga ngo uriya mwana ni ikinyange ni igitambambuga ni iki ni umwana ni marayika. Ntabwo ari byo. Burya abantu baba bari kubeshya. Ijambo ry'Imana rabitwerure katubwira ngo abana bakomotse ku bwoko bw'Imana cyangwa se ku itorero. Aba bana bafite amaraso y'ababyeyi babo akomoka kuri Kristo. Iyo ari abana b'abapagani ari abana b'abanyabyaha n'abana babo babahumanye kubwo ibyaha by'ababyeyi babo. Iki kintu abantu bajya bamenya kugitandukanya. Niyo mpamvu rero ubundi gifite umumaro ni ugukizwa. Gifite umumaro ni ukwemera ubwami bwa Kristo bukaba muri wowe. Kuko n'ubundi ahandi hose wahindira. Kubira twabonye abantu bari bihuza bakishingiranya biriya byo nibashaka bishingiranye nimugoroba mu gitondo mu buke bigendeye. Buri wese yagiye kwibaka ibyiwe. Njyewe n'ibyo amategeko asanzwe yo mu isi nibo bona byanze babigenda babishyira ba nyir'amategeko bongera babasature umwe asubira ukwe undi asubira ukwe. Ariko iyo byabaye ikintu giteweho kashe n'amaraso ya Kristo kiba kibaye ikindi kintu kindi. Iki kiganiro ndifuza ko tuzakora pariti ya kabiri uzi impamvu nifuza ko tuzayikora. Tuzarebera hamwe noneho mu itorero. Nge nawe bibiliya yemera abantu babiri bahuye kandi kibahuje yego ari ukuvuga Imana no kudonko nk'itorero ryera yego nge nawe dushobora gushinga itorero ryera tukaganira mu bwami bw'Imana n'iki byose babiri cyangwa batatu bahuje umutima bakora mu izina rya Yesu Imana iri hagati muri bo. Erega itorero abantu bajya bamenya gutandukanya n'idini ibyo duhora tuvuga buri munsi. Yego, idini ni kiriya kigari ubona cy'akavuyo cy'abapagani bo mu rusengero cy'abatarakizwa cy'abakijijwe abo bantu icyo gihuru icyo kintu kimeze gutyo icyo nicyo cyitwa idini. Ariko itorero rya Kristo riri mu ibanga kandi itorero rya Kristo ubwami bw'Imana bugendera mu muntu wabwemeye ntabwo bujya mu muntu ku ngufu bugendera ku muntu mu muntu wabwemeye. Niyo mpamvu rero njyewe nawe ubu dushobora no kurya n'igaburo ryera njyewe nabo twicaranye twavuga ati ariko twibuke ko Yesu yadupfira akanazuka tugafata igaburo tukamanyagura umutsima kugira ngo hanyuma tukibuka Yesu twicaye hamwe. Ibyo nibyo byitwa itorero. Reka tugere ku musozo mubwira abantu ngo ikintu gifite umumaro cyane mushumba apotere undi muntu wese reverandi n'abandi bakomeye bafite ubwo bubasha bwo gushyingiranya abantu nubwo muba mwabikoze muvuga ngo ni mwebwe n'amatitire yanyu ariko mujye mumenya yuko mwabikoresheje n'indahiro y'ijambo ry'iki burya si mwebwe muteranya abantu si namwe mubahuza ngo bamugane n'umugore ahubwo bahuzwa n'icy'Imana yavuze uhereye kuri Adamu na Eva. Iyo ni ijambo ry'Imana ukora mufite ububasha bwo kubasomera ijambo ibyanditswe mumenye ko mudafite ububasha bwo gutandukanya ibintu mwitwa mwarafatanyije. Ibi byonyine ni bya Kristo wenyine yaravuze ngo niyo mpamvu dusezerana isezerano rivuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo ageze gute ahagarutse. Ubwo rero abapagani bo mu rusengero abajyanira ku madivorce abajyanira mu kutubaha Imana ngo baratandukanye bafite abandi bagore hirya no hino mugaruke musubire aho umupira warengeye musanga Imana ibakureho uwo muvumo muri abana murimo murajya mu isi yo kurimbuka. Impamvu nakubwiye ngo tuzakora pariti ya kabiri yego nabo uvuze hari abaza baganwa bakaza gukora mariage ya kabiri donc bakanayisezeranya bakanayitangaho umugisha. Ndifuza ko tuzakora pariti ya kabiri kaducumbike. Reka ducumbike Imana iguhe umugisha
ariko intego twatugendereye no kugira ngo abantu bamenye ko abantu b'Imana batemewe abemeye Kristo bakaba bazi ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ntabwo divorce igize gute yemewe niba cyangwa rekanongera kano kantu gatoya niba kubana bibananiye ubwanyu kwihangana mukamubona bibananiye mukamubona byanze yego mukicara mukabyungamo n'abandi bantu bakabafasha bikanga mukabona biranze igihari ni iki nimura mukamunatandukanye mukumva muratandukanye uzaje uzamenye kutongera utazongera kubona ubwambure bw'umugore niba uri umugabo umenye utazongera kubona ubwambure bw'umugabo niba uri umugore kugeza mukuru kugeza igihe Kristo azaza akavuga ngo cyangwa se ubwo muzonya mukiyunga cyangwa se kugeza igihe Kristo azakiherereza ku buzima bwanyu umwe muri mwe bwakagenda undi akabohoka kuko ijambo riravuga ngo umugore ahambiriwe ku mugabo we nakubwiye ngo tuzakora politiki akiriho ubu hari abicanye uhise uburenganzira arabica ntabwo byemeye gutandukana k'umugore n'umugabo bakirisito barokore bantu bubavwa mu mwaha Imana icyo Imana yafatanije ntakagira umuntu ugira gute ugitandukana hari umugore ambwiye ati ubu gahunda ni ukushyiramo nyuma y'amezi atatu akaba araciyeho tukaba turibohoye ntibagende nta kazi kabo bafite amahitamo yabo ega n'ubundi reka nkubwire se ntabwo tuba tugira ishyingiranwa hagati yacu na Yesu nta bantu se bajya barita yego bakigendera ujye ubifata nk'uko nguko kuko umuntu ava kuri Kristo akonya agasubira mu isi yahozemo y'ibyaha muri Egiputa agaca mu isezerano ry'uwamukoye akamumenera amaraso agata umugabo akagenda ujye umenya yuko ari nako umugore n'umugabo basezeranye kubw' ijambo ry'Imana ariko umwe muri bo ashobora guca mu isezerano akajya gute akagenda ariko si ukuri ntabwo byemewe ubundi nsoza kuri kano kantu kavuga ngo uko Kristo atakwihakana itorero ni nk'uko n'itorero itakwihakana nde Kristo uko utatandukanya Kristo n'itorero niko utatandukanya umugore n'iki n'umugabo uko utatandukanya umuntu n'umubiri wiwe niko utatandukanya umugore n'iki n'umugabo narimo ndi kuvuga ngo uko Kristo atakwihakana itorero niko umugabo adakwiye kwihakana umugore we yego uko itorero ridakwiye kwihakana Kristo niko umugore adakwiye kwihakana iki umugabo we uko jewe sezibera nta kuyambura uruhu rw'umubiri nambaye ngo sigare ndi sezibera uhari ngo byemere kuko bitakunda niko no kuyambura umugore wanjye bitagomba kujya gute gukunda kuko ijambo riravuga ngo wanga umugore we aba yanga umubiri we kandi cy'Imana afatanije ntakajye mu ryo gute ugitandukanya bene data ba Kristo aho muherere hirya no hino mwisi abazima mujye mukunda gukurikirana inyigisho zibafitiye umumaro kuruta cyane gufata ibidafite umumaro bibamarira umwanya mujye mukurikira iby'umumaro ishyanga ryera TV tuzatubakishyizaho ibintu by'umumaro bafitiye umumaro kugira ngo ejo nunarimba kuzizire ariko kandi nziko bizakiza imitima ya benshi musigeho kuvogera itegeko ry'umwana musigeho kuvogera isezerano ry'umwana nujya gushaka ujye ubanza ubitekerezeho niwa umusore waba umukobwa ujye ubanza utekereza uvuge ngo mbese iyi ndahiro ngiye kwibohesha igarukira kwa gitifu gusa igarukira muri uru Rwanda gusa ese igarukira ku mpera z'isi gusa cyangwa se ikomezwa n'ubwami bw'Imana nubona warahiye mu izina ry'Uwiteka Imana ukabona warahiye mu izina rya Yesu Kristo bikomejwe n'umwuka wera uzamenye ko nta muntu ufite ububasha bwo kubitandukanya hanyuma rero babikoze mugaruke inyuma kugira ngo ubugingo bwanyu bube buzima sintinye kubibabwira ndabizi ko barahari ababikoze umugore akaba ari uko n'umugabo akaba ari uko bamwe akaba baranashakanye reka nkubwire akantu gato ya Robert umuntu w'inshuti yanjye yashatse umugore amaze kumushaka ntibahita babyara uwo munsi bashakanye atangira kwigira mu bandi bagore gusambana bukeye abona wa mugore ni mubi ahita aca mu isezerano ajya kwishakira undi mugore w'inshoreke ku musozi hanyuma bukeye aza kuza kubyarana bamaze kubyarana abana batatu none beza kuza kuba ngombwa yuko yumva ko agomba kugarukira Imana noneho umugenzi wanjye umwe tuganire w'umukristo arabintekereza arambwira ati muntu nyamara buri yagarukiye Imana ndamubaza nti se yarenguriye umupira aho warengeye cyangwa arambaza ati se ubwo byagenda ndamubwira nti rero uko Imana yabwiye Aburahamu ikamubwira ngo uwo mwana witwa Ishimayeli nzamugirira neza ariko ibyo Sara akubwira ubyubahirize usende umuja n'umwana we kandi ari amaraso ya Aburahamu akumvira Imana kuruta kumvira iki abantu ndamubwira ngo icyari gikwiriye cy'uwo muntu kugira ngo abakijijwe neza Imana imwemera atabyo kuvuga ngo nuko yagomba guta umugore wa kabiri ubafitanye n'urubyaro yatakajeho n'ibintu byinshi akajya gusaba imbabazi umugore wa mbere akangira akagaruka ku mugore wa mbere agaturizaho ngaho akava mu busambanye bw'ubutamenye hanyuma kuko iryo sezerano rya mbere niryo rigifite agaciro kuruta ibyo ngibyo bindi yagiyemo bitari ngombwa nashaka yarabonyemo inyungu zingana iki biranizeru
abantu baje babimenya iki jambo ry'Imana ritubwira. Ndumva shoje rero mwene data, Imana ihumugisha umuntu wese ukurikirana na Shyanga Ryera TV, umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro, Imana izamuhumugisha, azajya akora subscribe, azajye akora ajya kuri comment. Nazarayike mbese kugira ngo ubwami bw'Imana bushe kwamamazwa. Si kubw'inyungu z'amafaranga cyane cyangwa se ibindi bintu wenda abantu bashaka muri ibi bintu. Icyo dushaka ni ubwami bw'Imana bwamamazwa kandi abantu Imana bakagenda bajijutse, batagenda nk'injiji. Hanyuma ubwami bw'Imana bukagera mu isi yose, abantu bose bakabumenya, bakamenya ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bakava mu byaha, bakava mu irari ry'isi, bakava mu gushukwa n'iby'isi, hanyuma bakumvira Imana, bakumvira ijambo yandikishije, bakumvira Umwuka Wera, Imana ikabayobora bakazabona ubwami bw'Imana. Imana iguhe umugisha. Reka tubashimire mwebwe mwabanye natwe muri iki kiganiro. Imana y'amahoro ibane natwe. Tuzongera dukore parti ya kabiri, tugende hanyuma n'abantu mujye muri commentaire mutwandikire n'ibibazo nazabaza Sensibera. Yego, bajye batubaza rwose nta kibazo, tuzabihereho dusubiza. Wakoze kubana natwe, ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom, shalom, nawota, kadusenge. Urakoze kandi Yesu, ijambo ryawe ni ry'ukuri, wajyanikishije kugira ngo tubabe iki gihe tutazayoba, ndetse n'abihe bizaza nk'uko ryayoboye aba mbere. Icyubahiro kibi cyawe iteka ryose. Tumaze kubona imiryango myinshi yagiye ihuzwa n'indahiro kubw'amaraso ya Kristo, ariko umugabo akabivamo cyangwa umugore akabivamo, iyo miryango igasenyuka. Kenshi abantu bagendeye ku marari yabo, bagendeye kutahuza no kutumvikana, ariko Kristo niwe wubatse umuryango uhereye muri Edeni. Icyo dusabizi ngo ni uko Uwiteka bagaruka kuri aba bantu mu mitima yabo, bakamenya ibyo bakora katari iby'ukuri, hanyuma bakagaruka mu isezerano bagiranye na Kristo. Kubera ko ukunda umuryango, ukunda urugo, ukunda umugabo n'umugore n'abana, urabakunda mwami, ko niryo fondasiyo y'itorero. Nyemera cyane rero, intervasiyo yawe Yesu irakenewe mu gihe tugezemo, kuko ubwenge bw'abantu bubaye bwinshi, burimo burarusha barashaka gusumba ubwenge bw'Imana. Ariko twamenye ko ibaberi ibyo batekerezaga babonaga bageraho babicishije bugufi, ni nako kwe gucisha bugufi ibitekerezo by'umushukanye Satani mu miryango y'ingo zo muri iyi minsi. Urakoze rero kuri ijambo ryawe ryamamare rihere muri uru Rwanda, rigere ku mpera y'isi, ahantu hose nk'uko wabivuze mwami, ubwo rizaba ryageze ku bantu bose, abantu bakava mu byaha, bakamenya ibyo bakora, bakamenya ukuri, bakajijuka. Icyo gihe mwami tuzajya tugushima tuvuga ngo ni ukuri no ushobora ibintu byose. Urakoze rero kuko wumva gusenga kwacu, urakoze kuko wabanye natwe, urakoze ko turi kumwe twese n'umugaragu wawe Robert, kandi naho umuha umugisha, n'abandi bose bazumvira ijambo ubaha umugisha, kandi urekesha imbaraga z'umwuka kugira ngo rigire imbaraga rigere mu isi yose. Urakoze rero, mwakomeza kutwenya no kubana natwe mu byose mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.